mwongeye kwirirwa mbahaye ikaze ku gicumbi cy'ibyegeranyo. Njye tugiye kubana nitwa Mbaraga. Uyu munsi mureke tuganire ku matsinda 10 yabikoze bigacika hano mu Rwanda. Amatsinda 10 yakoze indirimbo z'akahebuje. Tutagiye kure namwe hari ayo muzi amatsinda menshi yaje akatwika, ariko sayizi ari he? Uyu munsi tugiye kureba amatsinda 10 yabikoze bigacika mu Rwanda ariko tutakibona. Bamwe na bamwe turabakumbuye, abandi barakomeje bonyine. Mbere yuko dutangira, reka nkwibutse kora subscribe, like, share, comment. Igitekerezo cyawe ni ingenzi, ibyo dukora nimwe tubikorera. Kangushimire wowe umaje kubikora. Nyemerera dutangire iki kiganiro. Ku mwanya wa 10 turahatsanga itsinda rya Urban Boys. Urban Boys ni itsinda ryari rigizwe n'abahungu batatu, Safi, Humble Jizzo ndetse na Nizzo. Urban Boys ni itsinda ryakanyujijeho. Wibutse ko Urban Boys ni itsinda ryatwaye Primus Guma Guma Superstar. Urban Boys baririmbye indirimbo nyinshi nziza cyane: Kerere, iyo bise Kubita, iyo bise Sinzongera, Bibaye ndetse n'izindi nyinshi. Urban Boys yakoze byinshi cyane. Urban Boys ni itsinda ritazava mu matwi y'Abanyarwanda, dore ko bamwe na bamwe bari bagize iyi tsinda bakomeze kariyeri ku giti cyabo. Uwita Safi Madiba yarakomeje aragenda akora indirimbo ze wenyine ziranakundwa, ariko nawe sayizi ntago tuza ahari. Humble Jizzo na Nizzo nabo barakomeje barafatanya, barisunika, bakora indirimbo bita Kigali Love, iragafata mu mujyi wa Kigali ndetse no mu Rwanda hose, ariko nabizi saha ntago tuza aho bari. Duheruka baturirimbira ngo nta kibazo na kimwe bashaka kwiteza, ubwo bari kumwe na Riderman. Iyo ndirimbo niyo hit baheruka. Sahizi bari hehe? Ku mwanya wa 9 turahasanga itsinda H Band. Mu mwaka wa 2011 haje itsinda ryitwaga H Band. Yari band iririmba live, ikaba yarakoranye indirimbo n'abahanzi benshi bagiye batandukanye. Ikaba yarakoranye n'indirimbo na Christopher, igakorana indirimbo na King James, igakorana indirimbo na Riderman, yakoranye indirimbo na Tom Cruise. H Band tuyiheruka ubwo kugeza ubu ngubu ntago wamenya iby'iri tsinda aho yagiye, n'iyo band ntiwamenya aho yagiye. Nyamara yari band yaririmbaga live mu bitaramo bitandukanye, ibintu bikagenda neza, ariko sahizi ntawamenya aho byagiye. Yagiye ubwazahene. Ibi ni ikira. Ku mwanya wa 8 turahasanga itsinda Yemba Voice. Kuri wowe utari ubizi, Kenny Soul nawe n'umwe mu bahanzi baririmbaga muri Yemba Voice. Bakoze indirimbo nyinshi zitandukanye nziza, Turakundana ndetse n'izindi nyinshi zitandukanye, ariko abo bose sayizi 2025 ntawamenya aho bari. Umuziki barawuretse, barawukomeje, ntawamenya. Ku mwanya wa 7 turahasanga itsinda bita TNP. TNP bari abahungu batatu. Wamenyekanye cyane n'uwitwa Pasi Kizito, ubu ngubu usigaye yikorana. TNP ryaza ari itsinda rifite ingufu, bakoze indirimbo nyinshi zitandukanye, bakoranye n'abahanzi batandukanye. TNP yakoranye na Riderman, Knowless Butera ndetse n'abandi bose bari bagezweho muri icyo gihe cyabo. Gusa ubu ngubu ntiwamenya aho bari, bagenzi be barazimye. Ku mwanya wa 6 turahasanga itsinda bise Tough Gang. Tough Gang ryari itsinda ririmo abasore bashoboye, bazi icyo gukora. Harimo Tough Gang, harimo umuhanzi bita Bulldog, harimo umuhanzi bitwa Jay Paul, harimo umuhanzi bita P-Flan, harimo umuhanzi bita Green P, harimo umuhanzi bita Fireman. None ubu itsinda ryarasenyutse, buri wese akora ukwe. Gusa bagikorana byari byiza. Bato mu baraperi, icyo gihe byari biryoshye, rap nyarwanda yari yarazamutse. Gusa ubu twese turabikumbuye, nawe utavuga ko akumbuye hip hop ya Bulldog ari kumwe n'abahungu babo. Ubu twese twarababuze. Ku mwanya wa 5 turahasanga itsinda rya Dream Boys.
Dream Boys ni itsinda ryaje mu mwaka wa 2009 riza rifite ingufu rikora indirimbo nziza. Zimwe mu ndirimbo batangiriyeho ni indirimbo yitwa Data Ninde. Iyo ndirimbo nawe utayizi, ni indirimbo yagafashe. Dream Boys yari igizwe n'abahungu babiri, TMC, Platini. Baririmbye indirimbo nyinshi zitandukanye, Romeo ndetse n'izindi nyinshi. Dream Boys iyo bari mu gitaramo byabaga biryoshye, imyambaro isa, rinete zisa, inyogosho, dore ko bendaga no kureshya. Dream Boys umwe muri bo, Platini, aracyakora, gusa turabakumbuye ari ikipe. Ibi bihe bizongera bigaruke. Icyo twakifuza ni uko bagaruka bakaduha ibyiza batumenyereje. Nimba naho hari umuhanzi ukumbuye, bigaragarize muri komenti. Gusa byari byiza we. Ku mwanya wa 4 turahasanga itsinda Active Again. Mu mwaka wa 2013 itsinda Active Again nibwo ryasesekaye ku isoko rya muzika nyarwanda. Itsinda ryayigizwe n'abahungu batatu, Derek, Olivis na Tizo. Iri tsinda naryo ryakoze ibigwi bitangaje, n'abahungu babyinaga bitabaho. Gusa ubu ngubu muri bose ntago tuzi aho bari. Iri tsinda ryakoze indirimbo nyinshi nziza cyane kandi zakunzwe muri iki gihugu. Harimo indirimbo Udukoryo Twinshi, harimo indirimbo Naramukundaga, harimo indirimbo Lift. Iri tsinda iyo ryageraga ku rubyiniro ryasusurutsaga abantu mu buryo bitabaho. Bambaraga kimwe, bari bazi no kubyina. Gusa iri tsinda ntituzi aho ryarengeye. Hari uwabaza aho bari nawe yatubwira. Gusa iri tsinda turarikumbuye. Ku mwanya wa 3 turahasanga itsinda Kitoko Band. Kitoko Band ni itsinda ryaje mu mwaka wa 2009 ari bande icuranga. Gusa ubu uwari umuyobozi wayo Kitoko Bibarwa, ubu n'ubundi ni umuhanzi uririmba ku giti cye nubwo atagikora cyane. Kitoko Band abayizi yatanze ibyishimo bigiye bitandukanye, yatanze ibyishimo byinshi. Kitoko Band ubu abayibonye barayikumbuye. Ku mwanya wa 2 turahasanga itsinda The Brothers. The Brothers ni itsinda ryatangiye mu mwaka wa 2008. Nakwibutsa ko The Brothers ariho Danny Vumbi yaririmbaga. Muri iryo tsinda haririmbagamo n'abandi benshi batandukanye. Ku mwanya wa 1 turahasanga itsinda Just Family. Just Family ni itsinda ryaje mu mwaka wa 2007. Just Family ryarimo umuhanzi bita Bahati, aho yaje kubivamo agakina filime. Nyuma y'igihe gito bakongera bakagaruka, bagatwika kakahava. Nyuma yaho nanone bakongera bakagenda. Ubu barihe? Mwese murabazi, nawe utabazi itsinda rya Just Family nawe utarizi. Ni itsinda ryakoze indirimbo nyinshi zitandukanye kandi nziza kandi zibyinitse. Ni itsinda ryakoranye n'abahanzi bagiye batandukanye mu Rwanda. Gusa ubu nanone twese turabakumbuye. Just Family icyo nababwira, aho muri muzongere mudutungure, mukora indirimbo byibuza wenda imwe. Abanyarwanda barabakumbuye. Nge ndijwi ryabo ndabavugiye. Just Family turabakumbuye, ndetse n'andi magroupe yose nagiye mvuga. Ndagushimiye waduhaye umwanya ukadutega amatwi. Kora subscribe, like, share, comment y'icyo twaganiraho ubutaha. Umwanya wawe ni ingenzi, wakoze. Nge nitwa Mbalaga, iyo ni M&B Empire. Duhura ubutaha.